agize iyi diyoseze ya Byumba. Maurice Bisengimana mu nkuru irambuye. Ingingo zirimo uko umusaseridoti yuzuza ubutumwa bwe muri iki gihe, ibibazo bibangamiye ubutumwa, imyitwarire igomba kuranga umusaseridoti, hamwe n'ikibazo cya za kiliziya zifunze, ni zimwe mu ngingo abasaseridoti bagera kuri 40 ba diyoseze ya Byumba bamazemo iminsi baganira mu mwiherero bari gukorera ikibeho muri diyoseze ya Gikongoro. Musenyeri Patrick Irankunda ni igisonga cy'umwepiskopi wa diyoseze ya Byumba, twavuganye ku murongo wa telefoni. Akaba ari gahunda yo kugira ngo abasaseridoti bongere bahure, baganire ku murimo bakora, baganire ku bibazo birebana n'iyogezabutumwa, noneho bafate n'ingamba zigendanye no kwamamaza inkuru nziza aho bari mu maparuwasi atandukanye ya diyosezi yacu ya Byumba. Ubungubu ikibazo mbona nakita ko ari gikomeye cyane, ni ikibazo cy'ifungwa rya za kiliziya. Nacyo twageze umwanya wo kwicara tukiganiraho, atari n'icyo ngicyo cyonyine, kubera yuko ahenshi za kiliziya zifunze harimo gukorwa ibyasabwe kugira ngo zifungurwe. Ku kibazo cya za kiliziya zifunze, Musenyeri Patrick Irankunda arasaba Kristo bagifite kiliziya zifunze gufatanya n'abasaseridoti babo bakuzuza ibisabwa kugira ngo zongere gufungurwa. Ikintu cya mbere dusaba abakristu ni ugufasha abasaseridoti bari muri ayo maparuwasi kugira ngo ibyasabwe gukorwa bikorwe. Ahenshi byaranatangiye kandi abakristu baragenda bitanga babigiramo uruhare kugira ngo hegeranwe imbaraga, noneho abakristu bazabashe kongera gusenga ibyo ngibyo byamaze kuzuzwa. Ariko ikindi tubasaba ni uko batagomba gucika intege, kubera yuko hari ababona kiliziya nk'ubu ngubu bifunze bagaterera iyo ngiyo bagaterera agati mu ryinyo. Tubasaba yuko batacika ku isengesho, ahubwo bakomeza gusenga basengera mu miryango remezo, basengera mu matsinda y'abakristu kugira ngo nyine banasabe Imana kutuba hafi kugira ngo iki kibazo kizabashe kurangira. Kugeza ubu diyoseze ya Byumba irabarura paruwasi 10 kuri 25 zifunze. Diyoseze Gatulika Byumba yashinzwe ku ya 5 Gushyingo 1981, ifite ubuso bwa kilometero kare 500,000, ikagira abakristo basanga 486. Diabete ya... Maurice.